Ahaga ni saa mbiri z'ijoro zo kuri 12 Gashyantare umwaka 2023 nibwo humvikanye inkuru yuko mu gaciro ka Gisozi ho mu murenge wa Gisozi inkongi y'umuriro yaraye yibasiye kamwe mu gace gakorerwamo ububaji hakangishyiramo byinshi aba ni bamwe mu baraha mu gaciro ka Gisozi babidutangariza mu byagenze nyine mu byaturitse biraka byahereye hirya ngiyo mu masaha 3 afisayine Abamenya nyine inkongi ko yaje gahita uko byaturutse nyimba restoration cyangwa se ari ibindi ntago abapfa kumenya ibyo ari byo sinzi ubwo nyine ni daimon ni satani mbese yateguye imirimo yabo bamwe baba bari kuvuga ngo ni amashitani abandi bari kuvuga ngo ni restoration mbi ibintu nk'ibyo natwe tubona tubyuka tugasanga isoko riri gushya ariko ntitumenye ariko twatabaye ko byagenze kose twagerageje kugira ubutabazi bwacu ariko bw'ibanze twagerageje mbega nibyo muvandimwe wanjye yambwiye kandi muvandimwe wanjye yakora hano niba avuga ko ari abantu basenga zanya z'ibintu zabo bakaba byahiye byemeza ariko byo byo mwaka ibyo bintu birabarwa ubona ubusaka umunyamashengesho ukomeye rwose kuko ntago bibaho nuko tubifata ntago wahagarara ngo ni ibitambo wahagarara ngo ni sitarasiyo mbega muri make ni amayobera njye nakeka sitarasiyo zitameze neza kuko arizo zateza ibibazo kuko urumva umuntu nimba aba yatashye agasiga atwikiriye imashini amanuye amafi zibure so hari igihe imbere bajyaga bavuga ngo biterwa na sudire ngo tubasudire wenda ibishashi birataruka ariko nta wari wasudiriye bagakoresha umuriro mwinshi aba restaurasi bitameze neza aba yabiteye cyane ko nawe urabibona yuko zino mashini zikoresha umuriro zaka zikoresheje umuriro mwinshi noneho bitewe n'umuriro bitewe no kuri wasakuntu haba biba byifashe na nubwo bo bwabo bihutira guhita bakurikirana ibintu ngo bamenye ngo bimeze gutya kibitira n'iki no hakurikira bizi ko ari hahiye kugenda ari kuvuga ko hafashwe nka saa tatu barahamagara ngo bahite babikopa ntabwo hano hose aba hahiye ngo batinda gufata fone ni bafata fone nyine bajya kwifata nka saa yine bakomeza basaba ko harebwa icyaba gitera izi nkongi za hato na hato ndetse kikanashakirwa umuti icyifuzo cyane ni uko bakegeranya ubufatanye bwabo bakareba ibintu bipfira bakazabikosora icyifuzo ni uko badukorera ubuvugizi bakareba niba resitarasiyo bakaza bakesitara neza ku murongo wa telefoni twavuganye na Tade twagira Yezu umuyobozi wa koperative Adarwa adutangariza ko inkongi y'umuriro yibasiye ateriye zigera ku icumi ndetse hakangikiramo byinshi bibarirwa mu mamiliyari inkongi yabaye nijoro yabaye saa yine na 20 cyaba cyayiteye turakeka wenda ko ari nk'amashanyarazi yaba yagize ishingwe ariko nanone ujya kureba ukareba ushize byarabaye turakeka amashanyarazi ariko wenda ntawamenya hari n'ibyo wenda haba hari ibindi ariko amashanyarazi niyo ari ku mwanya wa mbere ubu ngubu ibyo turimo gukeka hariya matora y'icumi ntabwo turamenya neza agace ariko ibyangiritse ni byinshi ko matora barimo ibikoresho bihagije amafaranga menshi umuntu wese kinyerera mu mamiliyari akomeza asaba abakorera hamwe rusange ko bose bafatikanya hagafatwa ingamba z'ubwirinzi dukwiye gufata ingamba zisa naho ziri hejuru izo twafataga kuko hariya dukorera tugira habamo turi muri risike yayo ibintu bikorerwa hariya hakorerwa ibintu byinshi kandi bisaba amashanyarazi utu rero turi expose cyane ku bintu by'amashanyarazi kuba twagira inkongi ni ugushaka rero natwe imbaraga dukoresha kugira ngo tugabanye icyo kibazo dufite ni ugufata ingamba zikomeye ziruta izi disike dufite mu gihe cy'imyaka itatu ishize aha mu gaciro ka Gisozi gakuramo koperative Adarwa by'umwihariko mu gace gakorerwamo ububaji inkongi z'umuriro zakomeje kuhibasira aho habarurwa inkongi zigera kuri 3 zangirikiyemo byinshi ibintu abahakorera bakomeza kugaragaza nk'ibihombo Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, Mujyi wa Kigali.
Ni impanuka yakozwe n'imodoka isanzwe itwara abagenzi yo muri kampani ya RFTC ubwo yaturukaga Kigali yerekeza Nyagatare, yagera muri Kabarora hazwi nko kuri 49 ikaza kugongana na Dina yari ihetse ifumbire, aho iyi Dina yari iri imbere ngo yashaka gukata ngo yerekeze ifumbire mu murima, iyi Kwasiteri ikayituruka inyuma igahita igonga. Nyuma yo kuyigonga, iyi Kwasiteri itwara abagenzi ngo yayisirenga umuhanda ku bw'amahirwe itangirwa n'iki giti. Biza Umuremyi wari uri kumwe n'uyu mushoferi wari utwaye iyi Dina asobanura iby'iyi mpanuka, ndetse akavuga ko yatewe n'umuvuduko ukabije iyi Kwasiteri yari iri kugenderaho, dore ko ngo yaba yagendaga gake atari guhita bagonga. Nitwa Biza Umuremyi Tewodomiri. Njyewe dore ukuntu byagenze. Mu gitondo nabyutse njya gukanika iriya modoka ya Dina iri yureba hariya mu muhanda. Uko nari ngiye kuyikanika, turaza tugiye kwesiya tujya gupakira hano ifumbire. Urabona dore aho twari tugiye kwimena ni hariya hirya tugiye gukata muri uyu muhanda. Hano havaga Kwasiteri muri uyu muhanda igi Kigali, urabona twese twajyaga Nyagatare. Twebwe twasaga nk'abajya Nyagatare. Na Kwasiteri nayo yajyaga Nyagatare. Ariko hano hari indi Kwasiteri igiye hehe I Kigali. Ubwo numva twari imodoka eshatu. Kwasiteri igi Kigali iciyeho. Hanyuma noneho ubwo iciyeho, Kwasiteri yari iri inyuma rifite umuvuduko mwinshi. Ubwo nyine shoferi we yarashyizemo ikinyoteri cyo gukata akasara ruguru, Kwasiteri irazita tugonga mu mabuno. Maze kudukubita mu mabuno, turakata twikaraga inshuro eshatu, turongera tureba aho twari tuvuye. Nuko Kwasiteri yo ihita imanuka munsi y'umuhanda, niko guhita igonga kiriya giti. Navuga ko ngenda babara mu ivi gusa, ariko shoferi we wari utwaye yakubise agatuza kuri vora, imbavu zahise zitana yahise ajya kwa muganga. Mu bantu abantu bose bari bari muri Kwasiteri nta muntu wigeze witaba Imana. Abakomeretse cyane ni nka batanu. Shoferi we yacitse akaguru. Shoferi w'akaguru ko kacitse. Bamwe mu baturiye inkengero z'uyu muhanda bavuga ko aha hantu hakunze kubera impanuka nyinshi cyane, ibyo bemeza ko biterwa hanini n'umuvuduko ukabije abashoferi bakunze kuhanyurana, bagasaba ko inzego zishinzwe umutekano wo mu muhanda zikwiye kugira icyo zikora, by'umwihariko kuri iki cyapa kizwi nko kuri 49. Hariya hirya kuri kiriya cya gereveriya hari akamodoka kavatiri katurutse Kabarore kamfite umuvuduko mwinshi, kuri iri giti kagiye guhanuka ngo kagwe kuri iriya nzu gereveriya iragatangiye. Kagwa haraguru yayo hari harimo abantu ariko bo ntago bakomeretse bavuye mari bazima. Indi yaturutse Nyagatare irimo abashinwa irenga hano munsi y'umuhanda nanone. Indi modoka ituruka Kabarore yari ihetse lisansi igeze hariya gicikamo kabiri, kimwe kirenga hejuru y'umuntu, umukobwa umwe ngira ngo hari yaranapfuye kuko bamutwaye ari yameze nabi. Undi musore wari urimo akaboko bagakuyima bagombye gukatisha imashini, nibyo byaje kumukuramo. None reba niyi ngiye iguya, imodoka yo zirenze bihinga mu byapa zirenze kuri iriya ntuzi zigendera ku muvuduko wo hejuru ku buryo niyawe uvuye kuvoma igusanga hano mu byatsi. Rwose abashoferi no kubabwira bakagabanya umuvuduko muri uyu muhanda barakabije. Mbega imodoka z'iminsi ziri kugendera umuvuduko sinzi, ariko iminsi yashize zagendaga gake, ariko muri iyi minsi ziri kugendera umuvuduko. Ubwo rero icyo twasaba nka polisi ni ukongera ikongera igasubiza ku muvuduko wari uhari mbere, twarumvaga ngo bagabanije imivuduko. Ubwo rero nukongera bakabisubiramo bakareba rwose hari umuvuduko ukabije. Njye icyo mbona umuvuduko w'izi modoka ahangaha urakabije, kuva na saa 11 baba barimo bamanuka mu Mutara birukanka ubona basiganwa badepasanya ukuntu, ukabona ni ibintu biteye ikibazo. Twagerageje kuvugisha umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba ngo tumubaze byinshi kuri iyi mpanuka, gusa ntibyigeze bidukundira. Gusa uretse kuba abo baturage bashyira mu majwi umuvuduko ukabije, hari n'abandi bavuga ko kuri uyu muhanda hakunze kugaragara ngo umukobwa ukengerana badasobanukirwa ibye, ibituma bamukekaho byinshi bitandukanye. Umva uko uyu musaza wabashije kumwibonera n'amaso ye abigarukaho. Niyo mpamvu nemeza ko hari umudayimoni, uwo mukobwa yari umudayimoni. Rwose turabihamya, njye ndabihamya ko agomba kuba hari. None aramubonye. Yanateye hano hari umusaza waruguru nawe yateye amuhamaga. Njye naramubonye. Naramubonye mu gitondo cya karakara abantu bari bagateye n'ishyamba. Njya kuvoma ku iriba rya hariya ry'umusaza wari utuye hano ahingaga ahangaha hari inturusu. Manuka ntuye haruguru ahangaha. Manuka ngiye kuvoma ku iriba. Mbona umukobwa hari imisagara myinshi cyane rwose. Umukobwa ndamanukira mu murima. Manutse mu murima umukobwa ndamubona arimo yinjira muri ya misagara. Uw'inzobe yambaye imyenda y'imikara. Ariko wamureba ukabona asa n'umuntu ukengerana. Ndamanutse ndavoma, maze kuvoma ndazamuka, nzamutse nongera kubona wa mukobwa n'ubundi ahuza amaso yinjira muri ya misagara. Ndavuga se uyu mukobwa agiye kuhabyarira bitebye.
ubwo narazamutse nje yamaze muhira nti kangaruke nze kurebura mukobwa ngarutse umusaza nawe warutuye hepfaho ubwo nawe yarageze hepfo kwiriba arampamagara tesi ati uwo muntu tubere mu myaka arakora mwiki ntese nawe uramubonye ati ngo aratambitse agiye mu ishyamba ereka banze ndebe icyo yakoraga hariye ngiye kureba hahantu hayongeraga muri ya misagara sinano kubona n'ikirenge kandi hari mu gitondo hakiri urume igitondo cyakare nta kirenge nigeze mbona aho yakandagiye ndakurikira ngo ndebe mu ishyamba hanyuze ikirenge ndakibura niyo mpamvu nemeza ko hari umudayimoni uwo mukobwa yari umudayimoni Kwavuye kuri iki cyapa cya 49 habereye impanuka abakomeretse bari kwitabwaho ndetse abandi mbangukira gutabara zikabatwara kwa muganga mu gihe abatakomerekeye muri impanuka bari bari gutegerwa izindi modoka bagakomeza urugendo rwabo iyi modoka ikabibaye ya kane ikoreye impanuka kuri uyu muhanda igatangirwa n'iki giti Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo